hari ubwo ureba no mu buryo no mu buryo bwo mu rusengero buri hari igihe umuntu aza mu rusengero yumva aje muri bene data bazamwitaho bakamuba hafi hanyuma akaburira urukundo muri bene data nabyo bikamera nk'amagufa yumva ukajya yumva gusenga bitamuryoheye no kuba muri bene data bidafite agaciro kuko nabyo byabaye amagufa yumva imbere yawe uriho urareba iki ndabizi ko abantu benshi bagendana amagufa yumye ni ryo yerekwa bareba buri gihe abantu nibabizi ntabwo abantu babimenya ariko amaso yawe yo arazisha ariho arareba hari ubwo ubuzima hari ubwo ubuzima wabayeho ari abantu twari duturanye twari duturanye amazina yabajya nsetse umugore yitwa ngo zirazana umugabo akitwa ntakarashoboka hanyuma hari indi famiye twari duturanye iruhande umwe yitwa ako bedetse amazina arimwe mu ruho gusa hari abantu babayeho ubuzima burimwo amagufa yumye akaba umutima we ukaba ubizi neza ikibabaje rero igituma tutagera ku ntego nuko twanga kumanikira amaboko Yesu kandi ari ubishoboye kuko we yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe muze munsange mbaruhure yahamagaye abarushe abagifite imbaraga zo kwigwanira mugumye mwigwaneho njya mbona imodoka hano zanditseho ngo biva mu gusenga hajya umuntu asenga yingahe biva mu gusenga basenga gute ngo utakurusha gusenga ngo ntaza gutera ubwoba bayapimisha iki hari imvugo zirimo imitima ikomeretse n'ubwibone bumeze nk'ukuntu na imana itugirira neza imana izasuka umwuka buriya impamvu wasambanye bigakunda nuko wabuze umwuka nta mwuka wari ufite impamvu besha bigakunda habuze umwuka wera impamvu igicacumi ukajya y'imana n'ayawe habuze imbaraga z'umwuka iyo ufite imbaraga z'umwuka gusoma muri Ezekiyeli bamushakire mikorofone Ezekiyeli 37 umurongo wa mbere turageza ku murongo wa 14 Ezekiyeli 37 turahera ku murongo wa mbere tugeze ku murongo wa 14 Ezekiyeli 37 umurongo wa mbere havuga ngo ukuboko k'Uhoraho kwanje ko asohokana ndi muri mpwemu w'Uhoraho anshira hagati mu kiyaga cyuzuye amagufa ancisha ijya nino yayo maze mbona ari menshi cyane muri ico kiyaya kandi yari yumye gose maze arambaza ati mwana w'umuntu mbega aya magufa yoshobora kuba mazima ndishura nti mwami Uhoraho ni wewe wobimenya arongera arambarira ati vugira kuri aya magufa uyabarira uti yemwe mwa magufa yumye nimwumve ijambo ry'Uhoraho uko niko umwami Uhoraho abarira aya magufa ehe ngira nshire impwemu muri mwebwe nuko muraba bazima kandi ngira ndabashire ko imitsi ndabazane ko inyama ndabarenze ko urukoba ndabashiremwo impwemu nuko muraba bazima kandi muramenya yuko jewe nduhoraho nuko nca ndavuga nkuko mbariwe maze nkiriko ndavuga haba umuturagaro mbonisi itigita amagufa arafatana igufa na rigenzi ryaryo ngize gutya mbona ariko imitsi maze inyama ziyazako urukoba ruzirengako ariko nta mpwemu zari bwajemwo 90 maze arambarira ati vugira ku muyaga vuga mwana w'umuntu ubarire umuyaga uti uku niko umwami Uhoraho avuze ngwino muve mu miyaga ine mwampemu muhumekere kuri abo bishwe babe bazima nuko nca ndavuga nk'uko ambariye impwemu zibinjiramwo baba bazima baravuga baravyuka barahagarara ari ingabo nyinshi cyane nuko arambarira ati mwana w'umuntu ayo magufa ni wo muryango wose wa Isirayeli ehe baravuga bati amagufa yacu arumye
n'ibyizigiro byacu birabuze turaheze rwose none vuga ubabarire utuku ni ku mwami uhoraho avuze ehe nzorangaza imva zanyu ndabaduze muve mu mva zanyu mw'abantu banje kandi nzobashikana mu gihugu cya Isirayeli nuko muzomenya yuko jewe nduhoraho igihe nzoba ndangaje imva zanyu nkabaduza mukava muri zo mw'abantu banje kandi nzobashiramo mpemu wanje mube bazima ndabashire mu gihugu cyanyu bwite maze muzomenya ko ari jewe uhoraho nabivuze kandi ndabishikije niko uhoraho avuze amen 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 umukomere amashi asoma neza ikirundi nifuje ko tuganira kuri aya magambo avuga iyerekwa ry'amagufa yumye iyo tuvuze iyerekwa cyangwa se kwerekwa buriya nta muntu n'umwe aterekwa biterwa n'ibyo yerekwa ibyo ari byo nta muntu n'umwe uterekwa ntabwo ari impano y'abantu bamwe nituganira ijambo ry'Imana wasanga nawe hari iyerekwa ugira navuze ngo biterwa n'ibyo werekwa ibyo ari byo Ezekiyeli Bibiliya iravuga ngo Imana yaramusohoye ari mu mwuka ngo imujyana mu kibaya cyuzuye amagufa yumye Imana iramubaza ngo yamagufa yaba mazima hari ikintu cavamo aravuga ngo mwami ni wewe ubizi hari igihe umuntu asubiza amaso inyuma akabona ibintu byose byarabaye amagufa yumye wasubiza amaso inyuma mu muryango uvukamo ugasanga ubuzima uwo muryango wagiye ubaho biragereranywa n'amagufa yumye nagira ngo nkubaze imbere yawe uriho urareba iki muri iki gihe ni iki uriho urerekwa cyangwa se ni iki amaso yawe areba birashoboka ko bamwe muri twe ibyo bariho barareba bigereranywa n'amagufa yumye birashoboka ko umaze imyaka mu rugo ariko iyo usubije amaso inyuma uko ubuzima bw'urugo rwagenze urasanga bisa n'amagufa yumye hari igihe ureba muri business yawe ukabona washoye imbaraga warakoze ntacyo utakoze ariko buri munsi bihinduka amagufa yumye birashoboka ko wize uzi ko hari ikintu bizakumarira ariko imyaka umaze uri umushomeri nabyo birasa n'amagufa yumye umuntu agizwe n'ibice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri hari ubwo mu mwuka biba amagufa yumye umuririmbyi yaririmbye ngo ngerageza uko nshoboye kwibuza inama mbi z'ibyaha nkajya mbyibona muravuga ngo buri munsi ujye mboneza ukumva ukunda imana ariko ukagira ingeso zakunaniye ukahora urwana n'ingeso umuririmbyi yaririmbye ngo ingeso za wa mubi zihora zishaka kubyuka uzirimbure uzice pe mpore nihariwe n'ibya yesu hari ubwo mu gice cy'umwuka ureba ubuzima bw'ubukristo ukajya ubona bigereranywa n'amagufa yumye ukajya wibaza kubera iki nkunda imana ariko nkahora nyibabaza nyibabarishije ingeso mbi muri icyo gice ukabona n'amagufa yumye hari nubwo ureba mu gice cy'amarangamutima mu gice cy'ubugingo mu marangamutima nabwo ugasanga ubuzima bwawe bwose bwabaye gukomereka harimo amagufa yumye haba mu muryango ntiwahawe urukundo ntiwahawe agaciro ntiwitaweho ntiwigeze wemegwa ntiwigeze wakigwa nabwo byabaye amagufa yumye hari ubwo ureba no mu buryo bwo mu rusengero buri hari igihe umuntu aza mu rusengero yumva aje muri bene data bazamwitaho bakamuba hafi hanyuma akaburira urukundo muri bene data nabyo bikamera nk'amagufa yumye ukajya wumva gusenga bitamuryoheye no kuba muri bene data bidafite agaciro kuko nabyo byabaye amagufa yumye imbere yawe uriho urareba iki ndabizi ko abantu benshi bagendana amagufa yumye niryo yerekwa bareba buri gihe abantu ntibabizi ntabwo abantu babimenya ariko amaso yawe yo arazi icyo ariho arareba hari ubwo ubuzima wabayeho bw'amarangamutima cyangwa se ubuzima bufadika ubonamwo amagufa yumye Ezekiyeli yasohotse mu kibaya Imana yamutwaye mu kibaya kinini cyuzuyemo amagufa kandi yumye abarundi icyo turusha abandi bantu bose ni uko turi abahanga bo kubihisha gusa ariko nta nubwo ari ukubihisha cyane kuko bahita babyita amazina abana babo nzi ko banywa nka
Hari abantu twari duturanye twari duturanye amazina yabo ajya ansetsa. Umugore yitwa ngo zirazana, umugabo akitwa ntako arashoboka. Hanyuma hari indi famiye twari duturanye iruhande, umwe yitwa akobedetse amazina arimwe mu ruho gusa. Hari abantu babayeho ubuzima burimo amagufa yumye, akaba umutima we ukaba ubizi neza ko aba mu magufa yumye. Uyu munsi wagize neza ko waje, ndakubwira ukuntu wahindura amashusho y'ibyo ureba. Navuze ngo Abarundi turi abahanga bo kubihisha tukabibika, ariko ibintu byose wabitse kandi uhora ubireba ari amagufa yumye. Nubwo wakwitera makeup, nubwo wagerageza gusokoza neza ukambara ikoti na karuvati, umutima wawe wo uzi ukuri kw'ibyo urimo kureba. Ntahantu umutima nta kintu wawubesha. Buriya abantu bakoresha ikoranabuhanga, ama application yose mukoresha muri telefone arakura, na bya bintu byose mwasibye ntimugire ngo hari ahantu byagiye. Ndabizi ko umuntu yabigarura bigakunda. Wowe warabisibye ugira ngo biragiye, ariko hari ahantu bibitse. Hari n'ukuntu muri computer ugerageza kudelating ibintu ukabisiba kugira ngo byagiye, bikaba bidafite n'izina, ariko wabishaka yabigarura. Yabigarura nta hantu biba byaragiye. Ibintu byose Yesu adafite icyo yakozeho. Amagufa yumye wanyuzemo, ibintu byose wanyuzemo bibi byahungabanyije umutima wawe, ibyo bintu byose bifite icyo bivuze ku myizerere yawe, mu mubano wawe n'Imana, mu mubano wawe n'abandi, kuri ejo hazaza n'abo uzabyara, kugeza ku bisekuru byinshi. Niyo mpamvu kuba muri Kristo Yesu kudakiza ibyaha gusa, ahubwo gukiza n'umutima ukomeretse. Hano Ezekiyeli yabonye amagufa yumye, hanyuma Imana ihita iramubaza. Iramubaza ngo Ezekiyeli, ukurikije ibyo ureba hari ikintu cavamo? Ezekiyeli yasubije neza, yaravuze ngo mwami ni wowe ubizi. Kuvuga ngo mwami ni wowe ubizi, yarakoze ikintu cyiza, yarakuye mu inaringe. Inaringe ni romwa, kumva ko hari ukuntu wabigenza ukagerageza. Ndabizi ko wagerageje mu bwenge bwawe, ariko bikarushaho kuba amagufa yumye. Reka nkugire inama nziza, gerageza uvemwo ushiremwo Yesu. Abasirikare mu gisirikare, obusiyo ya nyuma ni ukumanika amaboko ukavuga tumva. Kugwana birananiye, kandi amategeko mpuzamahanga y'intambara aravuga ngo umuntu yamanitse amaboko ntibamwica, bamufata neza kuko aba yemeye gutsinda. Ikibabaje rero, igituma tutagera ku ntego, nuko twanga kumanikira amaboko Yesu kandi ari we ubishoboye. Kuko we yaravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe muze munsange mbaruhure. Yahamagaye abarushe, abagifite imbaraga zo kwigwanira, mugumye mwigwaneho. Ariko ndabizi ko nta kizavamo. Umunsi uzamubwira ngo mwami ni wowe ubizi, azakuruhura. Hari uburyo bubiri bwo kukuruhura. Ashobora kukuruhura agakemura ikibazo, cyangwa akaguha imbaraga zo kubana nabyo bitavuyeho. Hari igihe umuntu asaba Imana ngo Imana izimye itanura ry'umuriro, hanyuma igahitamwo yo kujya kugutegerereza mu muriro, ukazasanga itanura ry'umuriro yajyambuye ubukana bwica, hakaba ahantu heza ho kuramiriza Imana, hanyuma bakazavuga ati ko tubona mu wa kane. Hari igihe umuntu asaba Imana ngo imukize ntage mu ntare, Imana we igahitamwo kujya kumutegerereza mu ntare, kugira ngo umwami azavuge ngo nta yindi Imana ikwiye gusengwa usibye Imana ya Danyeli. Uburyo bumwe ni ukubikemura bikavaho, ariko hari n'ukuguha amahoro kandi ukiri mu ntambara. Umurimbyi arimbye ngo ubwo umwami Yesu ankunda ndamahoro, no mu byago ndamahoro nzaririmba. Abarokore ntabwo dukwiye kubaho dutegereje gusa gutabagwa. N'igihe tutatabawe, Imana ibirimo kubikora mu bundi buryo. Hari igihe usaba Imana ngo igukize ikigeragezo, ikaguha imbaraga zo kubana nacyo, kugira ngo kizahinduke ubuhamya bwo gufasha amahanga. Yaravuze ngo mwami ni wowe ubizi. Ni wowe ubizi.
ndabizi ko wigwaniriye wakoresheje ubwenge bwawe inshuro nyinshi hari ukuntu wakoze ibishoboka byose ariko umunsi uzemera gutsindwa ukavuga ngo mwami niwe ubizi imana izagutangaza hari ikintu nkundira ibitangaza Yesu akora ari wowe ubikorewe ari n'ababibona mwese mutangarira hamwe kuko ntabwo biba byaravuye kuko wasenze menshi hari njambo n'imodoka hano zanditseho ngo biva mu gusenga hajya umuntu asenga yingahe biva mu gusenga basenga gute ngo utakurusha gusenga ngo ntaza gutera ubwoba bayapimisha iki hari imvugo zirimo imitima ikomeretse n'ubwibone bumeze nk'ukuntu na imana itugirira neza kubw'ubuntu bwayo yaravuze ngo mwami ni wowe ubizi hanyuma aramubwira ngo ubwo uvuze ngo ni njye ubizi rero nagira ngo dukorane ngo ufitiye inkuru nziza kuri aya manywa imana irashaka kuba umufatanyabikorwa nawe mu gukemura ibibazo imana yifuza ko mukorana kugira ngo imana ntiyahisemo gukora yonyine nk'imana ahubwo yahisemo gukoresha abayumvira abantu bashobora kwemera gukorana nayo yaramubwiye ngo uhanura uko utegetswe uvuge ngo mwa magufa yumye mwe mwumve ijambo ry'Uwiteka bafite inkuru nziza amagufa agira amatwi mwari muzi ko ibibazo bigira amatwi birumva ahubwo nuko utaramenya ururimi uyavugisha iwacu yigeze gutera imbeba hanyuma ziratuzengereza noneho kimwe mu bintu namenye ko inyamaswa zumva nubwo zitavuga kuva Adamu akoze icyaha inyamaswa zambuwe kuvuga gusa ariko ibyo tuvuga zirabyumva noneho mbonye imbeba yinjiye mu cyumba mpita nkingurugi ndafunga neza ntangira kuyiganiriza ndavuga nti wambeba rero ku neza yawe nagira ngo ugende kuko nugaruka kwica nukuri ntiyagarutse nukuri zirumva nuko inyamaswa zirumva n'ibibazo nabyo bigira amatwi birumva ahubwo nuko utagira ubutware bwo kubitegeka kuko mu bimenyetso bizagendana n'abizera bazirukana abadayimoni bazafata inzoka bazanywa ikintu cyica bazarambika ibiganza ku bagwayi bakire bazavuga mu ndimisho bened umunsi imana yatugaruriye ubutware tuzabwira amagufa yumye yegerane kandi byaje kuri ordre nta bintu by'akavuyo ntabwo igufa ry'urutoke ryagiye ku mano ntabwo ukuboko kwagiye ku kuguru ntabwo umugongo wagiye ku mutwe buri gufa ryasanze rigenzi ryacyo imana izi aho byapfiriye izi n'ukuntu izabitunganya kuri gahunda kuko byose birayumvira iyitegetse yaravuze ngo hanura uko utegetswe nagira ngo nkubaze muri iyi minsi uri guhanura ngo iki inzara yateye krize ekonomike no mu banyonzi n'abacuruzi imineke krize ekonomike mu ijuru nta krize ekonomike yabayeyo abatunzwe n'ijuru bazakomeza babeho esanse nishaka izamuka inshuro icumi birabareba tuzakomeza tubeho ntabwo tubeshwaho n'umushahara tubeshejweho n'umugisha w'imana ubu ndabizi ko auditeur aje iwawe akabara ibyo ukonsoma yagufunga kuko ibyo ukonsoma biruta ubwinshi ibyo winjiza imana ibesheho abantu bayizakomeza ikubesheho ukwiye kubaho udafite ubwoba bw'ejo hazaza yesu yaravuze ngo ntimukiganyire ibiryo n'imyambaro n'ejo nzamirana kimwe mu bintu byirukana imbaraga z'imana mu muntu ni ukubaho ubuzima bwo kuganya abarokore ntabwo tubaho tuganya tubaho turamya nicyo yaturemeye yaramubwiye ngo uhanure uko utegetswe bibiliya iravuga ngo arangije guhanura igufa risanga rigenzi ryaryo umva ukuntu byagenze rero amagufa amaze kwegerana hakurikiyeho iki hakurikiye kujyaho imitsi imitsi isobanuye imbaraga nagira ngo mbabwire ko hari igihe imana izakora iby'imbaraga mu buzima bwacu bibiliya iravuga ngo imana ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo twibwira nk'uko imbaraga zayo ziri zidukoreramo itorero mu bintu nubaha ku isi nubaha itorero
Itorero ni umushinga ukomeye kuruta uko mwese mubitekereza. Proje zanyu muzishoramo amafaranga. Nyiri iyi proje yayishoyemo amaraso. Ibyitora bikurikiranira hafi. Imana ishobora gukora ibiruta cyane, irabibasha. Nk'uko imbaraga zayo zikorera mu itorero zingana. Nibusa umunsi umwe Petero yafunzwe, Herode ngo yishe Yakobo ngo abonye ko binejeje Abayuda yiyongeza Petero. Abitorero baravuga ati no, akagasuzuguro kararenze. Bahita bajya mu cumba ngo barasenga. Ngo aho basengeye haranyeganyega. Marayika amanuka muri gereza aravuga ngo ambara imyenda yawe unkurikire, abera babyanze ntabwo uri bupfe. Nta bintu dukwiye kwanga mu miryango yacu. Nta bintu dukwiye kwanga bitagenda tukabyanganya. Nituba dufite imbaraga z'ubumana, hazaba impinduka. Imana izazana imitsi. Icya kabiri, Bibiliya yavuze ngo nyuma y'imitsi hazaho inyama. Inyama zisobanura ubuzima. Nta muntu yananuka ntamenye ko yananutse, nta n'uwabyibuha ntamenye ko yabyibushe, abyibonaho n'abandi bantu bakabimubonaho. Ubuzima bw'umwuka burafadika. Iyo korari ihagaze hano iririmba igatanga ubuzima, iteraniro rirabyumva. Iyo umwigisha ahagaze hano agatanga ubuzima, abari mu iteraniro barabyumva. Niyo umuntu atubwiye amagambo gusa, nabwo turabyumva. Umutima wumva undi mutima. Imana yifuza ko tubaho dufite ubuzima bwiza bw'umwuka. Muri karitsiye aho utuye, ku isoko aho ucuruza, muri institution runaka aho ukorera, ukaba uri umuntu utanga ubuzima. Kandi iyo udatanga ubuzima, uba utanga urupfu. Hari abantu bahora bavuga amagambo yica gusa, amagambo y'ibicantege, amagambo ateye ubwoba, amagambo atazana impinduka nziza. Inyama zisobanura ubuzima. Nagira mbabwire inkuru nziza. Imana izongera kutugarura ubuzima bwiza bw'umwuka. Aho umuntu, aho umuntu aba afite ubuzima, kwa muganga habaho ubuzima bubiri. Habaho mu bitaro aho umuntu aba afite serumu ye anihibye afite uwe mubabaro. Hakabaho no muri maternity aho impinja zivukira, aho hantu ababyeyi bazana bavuza impundu, impinja ziba zirira, abagabo bazana indabyo, haba hari ubuzima. Niba abantu batuzura umwuka wera mu rusengero ngo babe ku bwa kabiri buzura imbaraga z'ubumana, turarembye, turimo serumu. Imana izatugarurira ubuzima. Aho itorero riba rifite ubuzima. Ndibuka muri 86, itorero y'igeri wacu, abantu barabandwa bagaterekera ku manywa. Ubutumwa bwiza bumaze kuhagera, n'abatarakijijwe baretse kubandwa no guterekera. Birababaje ko itorero rigera ahantu ntihabe hinduka. Birababaje ko umurokore atura ahantu ntihabe impinduka muri iyo kariti. Birababaje ko wabana n'itsinda ry'abantu mukorana cyangwa mubana mu buzima bwa buri munsi, mukazamarana umwaka wose batazi nibuna kijiro. Nta buzima wigeze uhatanga. Itorero Imana yarigize itabaza ariko igitereko cyaryo n'umunyu w'isi n'umucuvira amahanga. Yara Imana nyuma y'imitsi hajeho imitsi. Icya gatatu, hajeho uruhu. Uruhu rusobanuye ubwiza. Kugira ngo umenye ko umuntu ari mwiza ubirebera inyuma ku ruhu nyine. Yesu asengera abigishwa muri Yohana 17, yaravuze ngo Mana ngo ubahe ubwiza, ngo ngiye ngiye kwakira ubwo nahoranye, ubwo mfite ububahe. Itorero rifite ubwiza. Rifite ubwiza. Itorero rifite ubwiza. Imana yasize ubwiza ku itorero. Umuntu ashobora kuba ari impfubyi cyangwa se ari umupfakazi, nta bushobozi bwinshi afite, ariko Imana ikamuha ubwiza. Ushobora kuba wambara bike udafite byinshi, ariko imyenda yawe Imana ikayisiga ubwiza. Ushobora kurya ibirayi n'ibishyimbo bitagira inyama, Imana ikabishyiraho ubwiza bwayo, ukabyibuha nk'uwari inyama, nk'uwabonye ibikwiriye. Ushobora kuba udafite mituweli yo kwivuza, ubuntu bw'Imana bukakubaho ntugware, nabyo birashoboka. Iyo ukiri mu butayu, Imana igutungisha manu kuzageza igihe uzagerera Kanani. Ukwiye kwakira ubwiza buva ku Mana. Kubaho kw'Imana iyo kuri mu buzima bwawe ntawe ugucisha mu ijisho. Ntabwo ibibazo byawe hazagira umuntu ubimenya, ntawe uzabimenya, kubera ko ufite ubwiza bw'Imana ku buzima bwawe. Imana ikwiye kudusiga ubwiza. Muri iki gihe itorero ricishijwe bugufi, rirasuzuguritse kubera ko ridafite ubwiza.
Iyo tuba tuzana impinduka nziza aho dutuye muri sosiyete, muri karitsiye aho tuba, abantu baduhungiraho baje kwakira icyisi datanga. Mwarimu uzi ko nta munyabyaha aba mwiza, nawe. Umukobwa yisiga neza yambaye imyenda ivipari mu Bufaransa. Yatambuka bakavuga ngo uriya mukobwa ni rubebe yamaze abagabo b'abandi, icaka ikajya inyuma y'inzobe n'imyenda yambaye. Umugabo yambara kostime y'ibihumbi magana, atwaye ikimodoka cyiza cyane. Yatambuka bakavuga ngo uriya mugabo yamaze abagore b'abandi, icaka ikajya inyuma ya kostime n'amashuri wize. Nta munyabyaha aba mwiza. Ariko umukobwa w'indaya yicuruza, iyo yakire Yesu umwami n'umukiza akaza mu nzu y'Imana, ntibongera kumwita indaya, bamwita murokore, bamwita umwana w'Imana. Umugabo w'umusinzi yananiranye urara mu kabari, iyo ahuye na Yesu baramwubaha bakavuga ngo ni umukristo, ni umwana w'Imana. Imana ikubabarira ibyaha ikagusibaho n'izina ribi. Imana niyo itanga ubwiza. Kimwe mu bintu bihenda ku isi ni ubwiza, barabushakisha ku mafaranga menshi, ariko ubwiza nyabwo butangwa n'Imana. Hajeho imitsi, hazaho inyama, hazaho uruhu. Bibiliya iravuga ngo hari hasigaye ko hazamwe umwuka, hanyuma ngo bagahaguruka, bagahagarara ku maguru yabo. Ibi mvuga bishobora kuba ku muntu ku giti cye, bishobora kuba mu muryango, bishobora kuba ku ishengero, bishobora kuba no ku gihugu. Imana izaduha umwuka. Erega abantu bakijwe mu minsi ishize, mbese baje basanga atakira imbaraga nyinshi z'umwuka, nyine baje basanga byaroroshe. Kera nta muntu yapfaga kwicarana ibyaha mu rusengero ngo bikunde, ntabwo byapfaga kwemera. Abantu hari ukubaho kw'Imana, abantu batinya, nta wapfa gukora ibyaha uko abonye. None kuri ubu byaroroshe pe. Umuntu abyara abana babiri hanze agakomeza akaririmba, umuntu abaho abesha ugira ngo ni murumuna wa Satani, yarangiza agakomeza agakorera Imana mu rusengero. Umuntu abaho mu buzima bwanduye cyane agakomeza akaba mu rusengero nka ntacu bitwaye, ntacu wagize neza ko waje. Tegereza, Imana izasuka umwuka. Murareba izi ntambara zibaho mu matorero, aho umuntu wese ashaka kubaka ubwami bwe ngo bukomere. Buri impamvu duhora tugwana. Ubundi twese twubatse umubiri wa Kristo Yesu, hari ikintu utakwibesha. Ntabwo Imana yafata ibintu byiza byose by'ubumana ngo ibishyire mu ishengero rimwe. Ntabwo Imana yafata ibintu byose, impano zose, ngo izigushyire mu rumuntu umwe. Bamwe yabagize amaso, abandi amatwi, abandi ubwenge, abandi amaboko, abandi amaguru. Dukwiye kuzuzanya. Umunsi umwuka wera yamanutse, umunsi ububyutse bwaje, inkuta z'amadini zizasenyuka. Ngewe nawe niduhurira muri Arabia Saudite, ntabwo nzakubaza niba uri umwangirikani cyangwa uri umuzayoni cyangwa uri umwadepite, ibyo sinzabikubaza. Tuzaba dufite ikibazo kimwe gusa cyaduhuje. Impamvu twigwa dupezanya imbaraga nuko tudafite icyo dukora. Ubushize igihe nari hano nababwiye ahantu nabaye mu Buhindi, hari twagiye twahuye n'abasilamu, baduha ibiryo baradukunda, turavuga ati ariko abasilamu mwabaye mute ko musigaye mukunda abakristo? Bavuga tumva. Impamvu tubafashe neza ni uko hano mu Buhindi abantu babiri batotezwa, ni abakristo n'abasilamu. Rero mwebwe kuva muri abakristo ntabwo mwatugirira nabi, reka tubagaburire. Iyo bigeze mu gutotezwa abantu barakundana. Abatotezwa bose barakundana. Beneda, Imana izasuka umwuka, isenye inkuta z'amadini, izasuka umwuka, isenye imyumvire itari yo, hanyuma duhagurukana ubutumwa bwiza tubutware ku isi yose. Imana izasuka umwuka. Buriya impamvu wasambanye bigakunda nuko wabuze umwuka. Nta mwuka wari ufite. Impamvu besha bigakunda habuze umwuka wera. Impamvu gicacumi ukajyayo Imana nayawe habuze imbaraga z'umwuka. Iyo ufite imbaraga z'umwuka wihanganira ibitihanganirwa, ubabarira baguhemukiye batagusabye imbabazi. Iyo ufite imbaraga z'umwuka ubaho ubuzima buhindutse bikemera, agakiza kazakuryohera gusa ufite imbaraga z'umwuka wera. Niho honyine agakiza kazakuryohera. Nugira imbaraga z'ubumana muri wewe uzaryoherwa n'agakiza. Hanyuma Bibiliya yatubwiye ngo
Bibiliya iravuga ngo barahaguruka bahagarara ku maguru yabo. Nyandeba ubuzima tubaho burababaje. Uziko tubaho ku bw'abandi. Wambara ku bw'abandi. Ugura imodoka ku bw'abandi. Ukodesha inzu y'amafaranga menshi kugira ngo wemeze abantu. Hanyuma ikibazo uzaba wewe ryari. Niba ubereyeho kwemeza abandi. Ukajya ufata urukeredi runini utazabasha no kwishyura kugira ngo ugure imodoka ujye uparika hamwe n'abandi bagabo. Ubereho kwemeza nde? Hanyuma uzaba wewe ryari? Nagira nkubwire ko uri ikinege ku Mana, nta wavutse imbere yawe, nta n'uzavuka nyuma yawe, urihariye ku Mana n'umugambi Imana igufiteho, urihariye, ugomba guhagarara ku maguru yawe imbere y'Imana. Nta nubwo ukwiye kubaho udepanda ku bandi, wumva hari igihe umuntu abaho ashaka agahora depanda ku bandi. Oye, ujye udepanda ku Mana. Abandi Imana izabakoresha kugira ngo ugire umugisha, ariko ntuzacire bugufi umuntu umupagani ngo agukoreshe ibyaha kugira ngo ubone ubuzima bw'umunsi umwe. Hari abakobwa benshi babona akazi ari uko bagasambaniye. Hari abagabo bize kunywa inzoga kubera gutaramira mu kabare hamwe n'abandi bagabo. Ngurumva ngo nta mugabo ngo yaba hatanywa wayini. Wayini? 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 Kamene. Nuko utamenya agaciro k'uriwe. Impamvu bakunywesha inzoga bigakunda nuko utazuriwe. Impamvu bagukoresha amafuti bikemera ngo batakwirukana ku kazi nuko utamenya uriwe. Ugomba guhagarara ku maguru yawe. Ugahagarara ukema. Imana izakubeshaho ntabwo uzapfa. Muri 93 cyangwa na 4 hano mu bwiza habaga umukobwa w'umunyarwanda kazi mwiza. Nari mvuze ngo mwiza. Yaratambuka abantu bose bagahindukira kureba babantu bakumagaho basigara basifura. Arangije arakizwa. Akijijwe arakena, mana yawe, arakena yambara kamba mbiri. Arakena yisiga amamesa. Umunsi umwe arasenga isengesho ntazibagira avuga ngo mwami, namenye ko wagiye ku musaraba ku bwanjye. Nzaguhoza igikomere wagiriye ku musaraba. Sinzitwara nabi, sinziyandarika kuko wancumitiwe ku musaraba. Hari abantu bamenye agaciro kabo bari bo, kavuga ati sinziyandarika kuko namenye imbaraga z'ubumana zinkoreramo. Iyo wamenye ko ubugingo buhoraho buruta iby'isi byose, uhagarara ku maguru yawe ukema, nta mpamvu yo kwitwara nabi. Ntuzaba imbata y'umuntu ngo agushukishe udufaranga dukeya. Ibyo ufite ni iby'agaciro. Imana yafashe ibintu byiza byose ibifunyika muri Kristo iramuduha. Nubwo twambaye imibiri y'abantu, ntabwo duke muri bazo mu buryo bw'abantu. Nta nubwo tugwana intambara mu buryo bw'abantu. Intwaro zacu imbere y'Imana zigira imbaraga. Dusenya ibihome, tugafata mpiri n'ibitekerezwa mu mitima y'abantu. Ntabwo duciriritse. Turi abantu bagaciro mu bwami bw'Imana. Ntabwo tugomba kwitwara uko tubonye. Tugomba guhagarara tukema. Habe no gupfa. Nubwo byadusaba gupfa. Abigisha hari igihe bajya batuvangira. Noneho bakatubwira ko Imana mu gutabara ishobora kugukiza amenyo y'intare. Yego. None se ari Danyeli yagiye mu ntare Imana ikazifunga iminwa. No mu Baheburayo 11 abemeye kuzijyamo zirimo kwica bene wabo. Zikabajya stade yose, intare zikabajya kugeza ku wa nyuma. Buriya uwizera cyane muri bo ni uwuhe? Agakiza gasaba determination. Ukavuga ngo yankiza, itankiza, nta mpamvu yo gutakaza ibyizerwa byanyu. Ishobaye kugukiza intare ntizikujye Imana ishimwe, ariko nubwo zakujya kugeza ku mwuka wawe wa nyuma ukazaba ugihamya ko Kristo ari umwami. Ugomba guhagarara ukema. Ibibazo Yesu ntiyigeze aduha garanti ko tutazaca mu bibazo. Yaravuze ngo mugire ihumure nzabana namwe. Tugomba kwakira ihumure ry'Imana. Bibiliya yavuze ngo aya magufa ngo ni ubwoko bwa Isirayeli. Baravuga ngo ibyiringiro byacu biraheze. Imana yaradutaye. Ariko Isirayeli, Imana izongera kuyubaka. Muri 48 iri jambo ryarasohoye. Imana yongera kubabeshaho nk'igihugu. Ntabwo mwakwiyumvisha ko kuva muri 48
mirongo ine n'umunani no kuva muri mirongo irindwi Yesu avuye mu isi baratataniye ku isi hose abagiye iburayi Hitler yicamwo miliyoni esheshatu igihugu cyari gipfuye nta byiringiro basibamye ku ikarita y'isi ariko muri mirongo ine n'umunani basubiranye igihugu ubu ni igihugu gikomeye Imana yagiriye neza Isirayeli nk'igihugu ntabwo yakwibagirwa Burundi ntabwo yakwibagirwa umuryango wawe ntabwo yakwibagirwa ubuzima bwawe ntiyagutereranye nta mpamvu yo gutakaza ibyiringiro abantu benshi batakaje ibyiringiro by'ubuzima n'iby'ejo hazaza bumva Imana itabakunda irashaka gukunda kandi birimo Imana ntirarangizanya nawe kuvuga ihumeka iracafite ikindi yakora kugeza ku mwuka wawe wanyuma uzabukiramya uzabuvuga ngo Yesu ni umwami Bibiliya avuga ngo bapfuye badahawe ibyasezeranywe ngo ariko babireba bakiri kure ngo bagakomeza bakaramya bakavuga ngo turabagenzi nabi mukira twunamisha amaso dusenge birashoboka ko umaze gutakaza ibyiringiro kubw'ibyo waciyemo umaze kumva ucitse intege umaze kumva ushidikanya ku rukundo rw'Imana rimwe na rimwe wibaza ko Imana itagukunda nagira ngo nkubwire ko amagufa afite amatwi amagufa arumva Imana ifite icyo yakora igiye kuzana imitsi igiye kuzana inyama igiye kuzana uruhu iriho irabikoraho izabigushikiriza byuzuye igira icyizere ntabwo ibintu byose wabireba iyo umwana ari mu nda twizera ko azavuka ari muzima kandi tutamureba ntabwo umenye igihe amatwi yagiriyeho ni umusatsi wagiriyeho n'inzara zagiriyeho Imana izamugushikiriza yuzuye igira icyizere nubwo yakunyuzaho utumva niyo kwizera urumva twasengana wahaguruka mu mwanya wawe bayumva twasengana wahaguruka mu mwanya wawe Mana ya Aburahamu Mana ya Isaka Mana ya Isirayeli tumaze igihe dufite iyerekwa tureba amashusho y'amagufa yumye ibyinshi biri mu buzima bwacu byarumye twatakaje ibyiringiro twabonye ibintu bibi mu buzima tubitse amashusho mabi mu buzima bwacu twabonye ibintu bibi ariko ijambo ryawe riravuze ngo ushobora guhindura amashusho ushobora guhindura ibyo twarebaga mwamuka twereka ibyiza ukagirira neza abagukunda uyu muntu yanyuze mu magufa yumye ibyo areba ari bibi gusa ndamusengeye kugira ngo ubuzima bwe buhinduke ubuzima bwe buhinduke ngwino ukora iby'imbaraga mwami twemeye gutsindwa twemeye ko tudashoboye twemeye ko twagerageje tukananirwa ariko ni wowe ubizi mwami waravuze ngo mwese abarushe n'abaremerewe muze munsange mbaruhure twahagurutse twemeye kunanirwa duhagurutse twemeye gutsindwa ngwino ukorane natwe iby'imbaraga ngwino ukora iby'imbaraga ku itorero ngwino ukora iby'imbaraga ku gihugu ngwino ukora iby'imbaraga mu miryango ngwino ukora iby'imbaraga kuba gukunda ngwino ukora iby'imbaraga yewe munyambaraga ngwino ukora iby'imbaraga yewe munyambaraga ngwino ukora iby'imbaraga yewe munyambaraga ngwino ukora iby'imbaraga ngwino ukora iby'imbaraga ibi bikuta byubatswe ubisenyesha imbaraga zawe imbaraga za senyeriko ziracasenya ibikuta byubatswe imbaraga za senyeriko imbaraga zatsinze Sihori na Ogi ziracakorera mu bizera imbaraga zatsinze Abamori ziracakorera mu bizera yewe munyambaraga ngwino ubane natwe birashoboka ko twatsinzwe nka Samusoni birashoboka ko twatsinzwe nka Musamusoni ariko umunsi umwe ngo yikozeho yumva umusatsi warameze arasenga aravuga ngo wa mana we umbabarire umpa imbaraga iri rimwe nihora abanzi banjye jambo ryawe riravuga ngo abo yishe uwo munsi baruta abo yishe indi myaka yose yewe munyembabazi twumvishe ijambo ryawe tumenye ko ubasha gukora ibikomeye uduhe imbaraga dutsinda ibyadutsindaga uduhe imbaraga twirukana abadayimoni uduhe imbaraga usuka ububyutse kuri iki gihugu usuka ububyutse mu miryango usuka ububyutse mu bagukunda yewe munyambaraga ngwino uduhe imbaraga twahuye n'agasuzuguro
k'abafilisitiya badukinye ku mubyimba batwitambye hejuru bavuze ko ntacyo tuzageraho bavuze ko bidakunda bavuze batweretse ko bakomeye ariko ukomeye kubarusha ukomeye kubarusha ukomeye kubarusha hejuru y'ibyo tunyuramo hari imbaraga z'ubumana zibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba n'ibyo tubwira ndasengera umuntu baroze n'uwo bazinze yewe wambaragambiwe rekura ubu buzima rekura ubu buzima rekura ubuzima wa mwuka w'uburozi va muri uyu muntu byaba ibyo yarenze byaba ibyo yatambutse ndamusengera kugira ngo umubohore mu izina rya Yesu Kristo wambaraga z'uburozi tukumanuyeho umuriro waka turagushiririje tsindwa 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 materaniro yabera amagambo mabi yaturiwe kuri uyu mwana tuyamukokoyeho tuyamukokoyeho n'umutsinzi no kurushaho abiheshejwe n'amaraso ya Kristo Yesu mwami Yesu Kristo abo byanga abo bakora bikanga abafite imbaraga z'inyatsi mu maboko yabo bagirire neza batabare barengere baho umugisha bagirire neza abo ababuze amahoro ababuze ibyishimo ababuze ibyiringiro bereke mu maso hawe y'umuntu maze igihe ugerageza akihana ingeso mbaka zisangamo akazongera akagerageza akabyisangamo imbaraga zawe zirabatura imbaraga zawe zirabatura imbaraga zawe zirabatura zikiza ingeso ni ku ijambo ryawe rivuga ngo umwana n'ababatura muzaba mubatuwe by'ukuri tuhakanye kubibata bakanye ko mu kibaya cy'amagufa yumye ngwino uvuga ijambo rikiza ngwino uvuga ijambo ritanga ubuzima ngwino uvuga ijambo ribeshaho ngwino uvuga ijambo y'ibyiringiro ngwino uvugire kuri amagufa ngwino uvugire kuri amagufa ngwino uvugire kuri amagufa ibipfuye bizuke tanga ubuzima tanga ubuzima tanga ubuzima tanga ubuzima tanga ubuzima yewe mwami utanga ubuzima y'umuruza amahoro uramutse amahoro mu rugo rwe uramutse amahoro mu buriri bwe uramutse amahoro muri salo ye uramutse amahoro ngwino uramutse amahoro yewe mwami w'amahoro ngwino utanga amahoro yewe mwami utanga amahoro ngwino utanga amahoro ngwino utanga amahoro ngwino utanga amahoro yewe mwami w'amahoro ngwino utanga amahoro ngwino utanga amahoro ngwino utanga amahoro ngwino utanga amahoro ngwino uramutse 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 amahoro wavuze ngo simbasigiye ngo sintanga nk'uko abisi batanga mbahaye amahoro yanjye n'umurage n'uburenganzira nayacu yatange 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 abatwita ziva mubahe kubyara batinze kubona urubyaro bahe kubyara mu izina rya Yesu Kristo imbaraga zawe nizikiza indwara z'uruhu nizikiza indwara z'amaraso nizikiza indwara z'umutwe nizikizwe nizikiza indwara izo ari zo zose wambaragambiwe utera ubugwayi tukumanuyeho umuriro waka iyi mibiri ni insengero z'Imana bazamanuka imisozi bayizamuke bazavuga gukomera kwawe n'ubushobozi bwawe bazavuga iby'imbaraga wakoze urakoze mwami ubahiriza itorero ubahiriza itorero ubahiriza muri iki gihugu ubahiriza itorero muri aka gace ni ubahiriza itorero girira neza itorero girira neza itorero girira neza itorero tugarukeho tugarukeho girira neza itorero fasha umugeni wawe fasha umugeni wawe imbaraga z'ubumana zimanuke kora imirimo ikomeye turambiwe agasuzuguro turambiwe agasuzuguro turambiwe agasuzuguro turambiwe agasuzuguro turambiwe ko satani atwitamba hejuru girira neza abakubaha girira neza abagukunda yega amagufa arumye natwe turabireba ariko uri umwami utanga ubuzima uri umwami ubeshaho uvuga ijambo rimwe bigatungana mwami Yesu Kristo nge warugeze kumva ya Lazaro waravuze ngo nsanzwe nzi kunyumva ariko kubw'aba abantu bangose bamenye ko ari wowe wantumye uhamagara Lazaro arazuka uzi ukuntu wahamagara tukitaba
uzibyo wahamagara bikitaba. Ijambo ryawe ritanga ubuzima, ijambo ryawe ritanga ubuzima, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe ribeshaho, ijambo ryawe ribeshaho. Ntitwitaye ku bipfuye, ntitwitaye ku minsi bimaze, ntitwitaye ku kintu na kimwe, twitaye ku mbaraga zawe, twitaye ku bushobozi bwawe. Wahaye abizera, wabwiye Petero ngo icyo muzakingirana mu isi no mu ijuru bazagikingirana, icyo muzakingurira bazagikinguriye. Waduhaye ubutware, uduhaye kubugenderamo. Bana na buri wese mu izina.